Muchas gracias, Reverendo Juan. Urakoze Muy Revera buenos Juan. días a todos Mwiriweho los presentes y los que mwebwe están en mwese muri aha diferentes ngaha ndetse naciones. n'abari mu bihugu bitandukanye, Y también un saludo muy especial ndetse kandi para ndatashya todos los by'umwihariko ministros abakozi y b'Imana sus bose congregaciones n'insengero zabo en todos los países bari mu bihugu byose byo muri Amerika Latine no muri Amerika ya ruguru Canadá y demás no muri Canada países. ndetse no mu bindi bihugu Y bindi un saludo bisigaye. muy especial para Ndetse ndanatashya by'umwihariko Revera Jose Benjamin la Perez iglesia allá en Puerto ndetse Rico n'iteraniro rya hariya muri Puerto Rico, que está conectada en esta, aribo bari connecte barimo bakurikirana muri uyu mwanya con esta binyuriye transmisión. kuri iyi transmission, muri iri tumanaho. Leemos Dusome en Génesis mu itangiriro capítulo 17, ibice 17 versos umurongo 15 en adelante. wa 15 ugakomeza. Y dice así en la escritura. Icyanditswe Dijo kiravuga muri ubu también buryo. Dios a Abraham, Imana yongera kubwira a Sara Aburahamu tu mujer no la iti, llamarás Sarayi mas Sara umugore wawe será su nombre. ntukamwite ukundi Sarayi, ahubwo ujye umwita Sara, Y también nanjye nzamuha umugisha te daré kandi de ella nzaguha hijo, umwana sí, la w'umuhungu, bendeciré, y vendrá a ser madre de naciones. kuri we nzamuha umugisha koko, kandi azaba nyirakuruza w'amahanga, abami Entonces b'amahanga Abraham se postró bazakomoka kuri we. sobre su rostro Maze Aburahamu y se rió arubama, y dijo en su araseka, corazón, aribaza ati, a hombre de 100 años ha de nacer mbese hijo. umwana azabyarwa Sara ya de numaze 90 imyaka años. 100 avutse, kandi na Sara amaze imyaka Ha de 90 concebir. azabyara. Y dijo Abraham a Dios, Aburahamu ojalá Ismael abwira Imana viva ati, icyampa delante de ti. Ishimayeli akabaho ari imbere yawe. Ciertamente Imana Sara tu iramusubiza mujer iti, te ahubwo dará a luz un hijo Sara umugore y wawe llamarás su niwe nombre uzabyaraho umuhungu, Isaac. uzamwite Y Isaka, confirmaré mi pacto nanjye con él nzakomeza como isezerano pacto ryanjye perpetuo nawe para sus ngo descendientes después de ribere él. urubyaro ruzakurikiraho isezerano Que Dios ridashira. bendiga nuestras almas con su Icyampa ngo palabra Imana iheshe umugisha ubugingo y bwacu nos ijambo ryayo, permita kandi entenderla. itwemerere En el kurisobanukirwa. nombre del Señor Jesucristo, Mu izina ry'Umwami Yesu Kristu, amen. la promesa de Dios. Isezerano ry'Imana Ese es nuestro tema. kuri Aburahamu, para iryo ni esta ryo somo ocasión. ryacu Pueden tomar muri uyu asiento, mwanya. si tienen la bondad. Mushobora kwicara nyamuneka. Abraham y Sara Aburahamu na Sara encontramos turabona ko que eran ya avanzados en edad. bari bamaze gusaza bakuze mu Pero myaka, desde que Abraham ariko y Sara nk'uko Aburahamu na Sara, tenía Abraham Aburahamu yari afite 75 años. imyaka 75 y Sara naho Sara tenía Sara y Sara yari afite 65, 75. yari afite 65, Dios le hizo Aburahamu afite la 75, promesa.
imana ibaha isezerano. Leemos en Génesis capítulo 12, Dusome verso 1. mu itangiriro ibice 12 umurongo wa mbere ugakomeza ahavuga ngo, Pero Jehová había dicho a Abraham, uwiteka ategeka vete de tu Aburahamu tierra y ati, de tu parentela va mu gihugu cyanyu y de la casa de tu padre, usiga umuryango wanyu la n'inzu ya so, tierra que te ujye mostraré, mu gihugu y haré de ti una nzakwereka, nación grande, nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha y umugisha, engrandeceré tu nombre, nzogeza izina ryawe, y serás de bendición. uzabe Bendeciré umugisha, a los que te bendijeren, y a los que kandi te nzaha maldijeren umugisha maldeciré, abakwifuriza umugisha, y serán benditas en ti kandi uzakuvuma todas las naciones. nzamuvuma, kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Dios se promete bendecir a Abraham, Imana yasezeranyije guha umugisha Aburahamu aquel que bendice ndetse no guha umugisha abo bose baha umugisha Aburahamu n'urubyaro rwe, y maldecir ndetse no kuvuma bendiga abavuma Abraham Aburahamu y a su descendencia. ndetse n'abavuma urubyaro rwe. Y en el capítulo 15, Naho mu bice 15 verso umurongo wa mbere 1 en adelante, dice: después de estas cosas umurongo wa mbere ugakomeza aravuga ngo, hanyuma vino y'ibyo la palabra de Jehová ijambo ry'Uwiteka riza kuri Aburahamu diciendo: mu iyerekwa riti, no temas, Abraham, Aburahamu yo witinya, soy tu escudo y tu ninjye galardón, ngabo yo soy tu igukingira, escudo, ninjye y tu ngabo galardón igukingira, será sobremanera grande. uzagororerwa ingororano ikomeye cyane. Aburahamu Señor Jehová, aramubaza ati, ¿qué me darás? mwami siendo Uwiteka, así que ando sin hijo, uzangororera iki y el mayordomo de mi casa ko ngenda ndi incike, kandi uzazungura urugo rwanjye ari es ese Damaseno, Eliyezeri Eliezer. umunyadamasiko. Dijo también a Abraham: Ati, mira que no me has dado prole, dore nta rubyaro y wampaye, aquí que será mi heredero, kandi un uwavukiye esclavo nacido en mi casa. mu rugo rwanjye azaragwa Luego ibyanjye. vino a él palabra de Jehová: Maze ijambo ry'Uwiteka riza kuri we riti, no te heredará este, uwo sino que un hijo tuyo si we será el que uzaragwa te ibyawe, heredará. ahubwo uzakomoka ku rukiki rwawe niwe uzabiragwa. Y le dijo: Aramusohokana, mira ahora los cielos aramubwira ati, y cuenta las estrellas, rarama urebe si ijuru, las puedes contar. ubara inyenyeri niba Y wabasha dijo: kuzibara. así será tu descendencia. Ati, urubyaro rwawe niko ruzangana. Y le fue contado por justicia. Nuko yizera Uwiteka, abimuhwaniriza no gukiranuka. Encontramos Turabona aquí más bendiciones para hano, Abraham, turahabona indi migisha myinshi cyane y la igenewe promesa Aburahamu, confirmada ndetse n'isezerano arimo arihamirizwa del hijo. ryo guhabwa umwana wasezeranijwe w'umuhungu. Y este mismo capítulo 15 de Muri iki Génesis, gice kimwe cya 15 cy'itangiriro, cuando Dios lo ordena igihe Imana que haga un sacrificio, yamutegekaga ko atamba igitambo, verso 12 en adelante dice: mas a la caída del umurongo wa sol, 12 ugakomeza haravuga ngo, sobrecogió el sueño a Abraham, y aquel que el ku temor de una kirengarenga grande oscuridad Aburahamu cayó asinzira sobre él. ubuticura, ubwoba butewe n'umwijima w'icuraburindi Entonces Jehová dijo a buramufata. Abraham: Uwiteka por cierto que abwira tu Aburahamu ati, descendencia morará menya neza en yuko tierra ajena, urubyaro y rwawe será esclava ruzaba allí, abashyitsi mu gihugu y kitari será cyabo, oprimida 400 bazakorera años. abaho, nabo bazabababaza Hasta bien a la imyaka nación a la 400. cual servirán, Nanjye juzgaré yo, nzaciraho iteka iryo shyanga bazakorera, ubwo con gran riqueza. ubwa nyuma bazarivamo bavanyemo ubutunzi bwinshi. Y será sepultado Ariko en wehoho buena vejez. uzasanga Y abasogokuruza la amahoro, cuarta generación uzahambwa ushaje volverán neza. acá, Ubuvivi porque aún no ha bw'abazajyayo llegado su nibwo pueblo buzagaruka maldad del ino, amorreo,
kuko gukiranirwa kw'abamori kutaruzura. Sucedió que puesto el sol, maze izuba rirenze oscurecido, hatakibona, se veía un horno humeando ikome y una ricumba antorcha de fuego que pasaba n'urumuri por rwaka binyura hagati ya bya bice. divididos. Kuri uwo munsi En aquel día hizo Jehová un pacto con Abraham, Uwiteka asezeranya Aburahamu isezerano ati, a tu descendencia urubyaro de rwawe esta tierra, nduhaye desde el río de iki Egipto gihugu, uhereye ku ruzi rwa Egiputa ukageza hasta el río ku Éufrates, ruzi runini ari rwo Ufurate, la tierra de los ceneos, igihugu cy'Abakeni los ceneseos, n'icy'Abakenizi los calmoneos, n'icy'Abakadimoni los eteos, n'icy'Abaheti los eseos, n'icy'Abaferizi los n'icy'Abarafa amorreos, n'icy'Abamori los cananeos, n'icy'Abanyakanani ereceos, n'icy'Abagirugashi jebuseos. n'icy'Abayebusi. Aquí podemos Hano ver que también dushobora kubona ko nanone promete Imana la tierra yamusezeranyije igihugu en donde estaban ari cyo esos gentiles habaga ariho habaga bariya abanyamahanga aribo bacumuraga ku Mana, quitaría kandi a Imana ellos esa yagombaga tierra kuzabaka y icyo le gihugu, daría nuko descendencia de Abraham. ikagiha urubyaro rwa La Aburahamu, tierra kubera ko es de Dios. isi ni Él iy'Imana, es el dueño niyo original. nyirayo w'inkomoko, Él es el creador ni umuremyi del planeta Tierra y de toda w'umubumbe w'isi la creación. ndetse ni n'umuremyi w'ibiremwa byose. La da. Rero Por lo iha tanto, nadie uwishaka. tiene nuko rero un título de propiedad nta muntu delante n'umwe de Dios. ufite igitabo kimuhesha uburenganzira imbere y'Imana, kimuhesha uburenganzira bwo gusabwa guhabwa El isi título de propiedad está en ngo la avuge ngo diestra de niye. Dios. Igitabo gihesha uburenganzira kiri iburyo mu kuboko kw'iburyo kw'Imana. Nuko rero Por un tiempo a yayihaye a pueblos. mu gihe cy'agahe runaka, iyiha abantu ndetse n'amoko y'abantu. Ahora encontramos que todas Rero estas turabona ko bendiciones iyi que migisha Dios yose habló a Abraham Imana pasan a la yabwiye Aburahamu descendencia. yakomereje ku rubyaro rwa Aburahamu, Por lo tanto pasan a la nuko rero descendencia ikomereza ku física bakomoka muri y Aburahamu mu buryo bw'umubiri la descendencia de ndetse Abraham espiritual. n'abakomoka muri Aburahamu mu buryo Los bwo que mu son mwuka. de la fe de Abo Abraham. ni ab'Aburahamu Los mu mansos kwizera. heredarán la tierra. Iyo niyo mpamvu ibyanditswe bivuga ko Todas las promesas de Dios, abagwaneza bazaragwa isi. la descendencia Amasezerano de yose Abraham. y'Imana azaragwa abakomoka muri Aburahamu. Por consiguiente, Nuko rero es importante ni iby'ingenzi saber estas cosas kumenya para ibi creerlas, bintu como kugira la ngo Biblia umuntu abyizere nk'uko Bibiliya ibitwigisha, kugira ngo ibi bibashe guhinduka ukuri de los creyentes. mu buzima bw'abizera. Tenemos la promesa del Hijo prometido de Dufite Abraham. isezerano ry'umwana w'umuhungu wasezeranijwe w'isezerano wa Aburahamu, Algo muy importante kandi turabona ikintu cy'ingenzi cyane el tiempo en que se mu gihe cumpliría ubwo esa promesa, hazasohora iryo sezerano, porque la espera kubera ko de Abraham ibyiringiro bya Aburahamu era por la venida del Hijo prometido. yari yiringiye ukuza k'umwana w'isezerano we yasezeranijwe, ariko ntabwo yari azi igihe Imana yari igiye kuzasozamo iryo Por lo tanto, sezerano. él tenía que Nuko estar rero pensando, we byamusabye gukomeza atekereza ati wenda bishobora kuba muri uyu ese mwaka, año esperando esa promesa.
nuko akabaho muri uwo mwaka afite ibyiringiro ategerejemo iryo sezerano. Uwo mwaka watambuka akavuga ati noneho umwaka utaha ati noneho rero bishobora kuba noneho muri uyu mwaka mushya w'ubuzima bwanjye. Uko rero niko yakomeje gutegereza kugeza hasohoye isezerano. Hagati aho ngaho ukwizera kwe kwakomeje kwiyongera, akomeza gukomerera mu kwizera, ategereje ko Imana cyangwa se ategereje ibyo Imana yari yaramusezeranije, ari byo Imana itari yarigeze imubwira umwaka ari kuzabisohozamo, we yagombaga gusohozamo iryo sezerano. Ntabwo yari yakagira abana ababyaranye na Sara, kandi we yakomeje gutegereza afite ibyiringiro, ategereje ugusohozwa kw'iryo sezerano. Sara yari yaramuhaye wa mujakazi Agari kugira ngo abe ari we abyaraho abana, kubera ko we yari amaze gukura ashaje mu myaka, nuko atekereza ko atari kuzigera agira abana. Kabone nubwo habonetse umwana w'umuhungu abyawe na Aburahamu biciye muri Agayi, uwo ntabwo yari we mwana w'umuhungu w'isezerano. Nuko rero uwo si wagombaga kuragwa amasezerano y'Imana, ayo yahaye Aburahamu aganisha ku rubyaro rwe, ko urubyaro rwe ruzaragwa isi. Iryo sezerano ry'uko azaragwa isi ntabwo gusa rigenda ngo rigarukire mu gace ka Isirayeli, ahubwo ni ikintu cyaguka kigakwira mu isi yose. Rero turabona ko mu gihe Aburahamu yageze mu myaka 99, Imana yaraje iri kumwe n'abamarayika bayo bakomeye Gaburiyeli na Mikayeli mu bice 17 ndetse na 18 n'ibice 18 by'itangiriro. Imana yaje iri mu ishusho ishobora kubonwa n'amaso, ndetse ishobora no gufatwa ikaba yakorwaho, iri mu mubiri wa kimuntu. Nuko isangira na Aburahamu, we ndetse n'abamarayika Gaburiyeli na Mikayeli bamuhamiriza rya sezerano ry'uko yari agiye guhabwa umwana w'umuhungu wasezeranijwe biciye muri Sara. Aramubwira ati muri iki gihe umugore wawe, muri iki gihe cy'uyu mwaka ugiye kuza, Sara umugore wawe azagira umwana w'umuhungu. Amuha n'izina rigomba kwitwa umwana w'umuhungu, Isaka. Rero igihe dufashe umwanya wo kubyiga, twabona ko Aburahamu yari afite imyaka 99, Sara afite 89. Aramubwira ati mu mwaka ugiye kuza, mu gihe nk'iki, urumva ubwo azaba afite imyaka 100 na Sara afite 90, umwana w'umuhungu azaza. Turabona ko mu mwaka w'ijana, uwo ni umwaka wa kabiri wa yubile wa Aburahamu. Mu mwaka wa mbere wa yubile, ari wari umwaka wa 50, ntabwo yahawe umwana w'umuhungu. Ariko mu mwaka w'ijana, mu myaka y'ijana, yahawe umwana w'umuhungu wasezeranijwe, Isaka. Umwana w'isezerano ashushanya umwami mu kuza kwe. Aho rero dushobora kuhatahura tukahabona icyo gihe ndetse n'igihembwe n'igisekuru kizaberamo ukuza k'umwami. Ntabwo byabaye mu gisekuru cya mbere no mu gisekuru cya kabiri n'igisekuru cya gatatu ndetse n'icya kane n'icya gatanu n'icya gatandatu ndetse n'icya karindwi. Ibyo bisekuru byose byagaragariwemo, byigaragaje mu buzima bw'imyaka ya Aburahamu. Ariko igihe hageze igihembwe
que tenemos que cy'igisekuru ubicarla en la edad octava. cy'ibuye rikomeza Y el imfuruka 8 representa aricyo eternidad. gihura n'igisekuru cya munani, kandi umunani ushushanya iteka ryose, igisekuru cy'iteka ryose. Que turabona tugatahura ko esa edad eterna es la icyo edad de gisekuru piedra angular. cy'iteka ryose ni igisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka, Sencillo como es. byoroshye nk'uko. Y ahora, ¿cómo sabemos none se ni gute que tubizi es para la edad de piedra ko angular? ari Porque ibigomba no kuba mu se gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka? en las ni edades ukubera ko pasadas. bitigeze bisohorera mu bisekuru byatambutse by'itorero. Por consiguiente, bityo rero el ciclo divino de los 100 igihembwe años cya kimana kijyanye n'imyaka que ijana, tenía Abraham iyo cuando aburahamu nació yari el afite prometido, igihe havukaga umwana w'isezerano, es tipo y figura icyo gihembwe ni ishusho de la n'urugero edad de piedra angular rw'igisekuru cy'ibuye rikomeza en la imfuruka iglesia del Señor mu itorero Jesucristo, ry'umwami Yesu Kristo. como también fue en edad de nk'uko piedra nanone angular la byabaye primera mu venida de gisekuru cy'ibuye Cristo. rikomeza imfuruka, ukuza kwa mbere kwa Kristo mu myaka ibihumbi bibiri itambutse bibera hariya de Israel. muri Isiraheli. Siempre esa edad igihe cyose o ciclo 50 iyo myaka cyangwa se icyo gihembwe cya mirongo es itanu una edad de ni Mesías igisekuru cya Mesiya, donde hay grandes bendiciones ahaba para el hari pueblo imigisha ikomeye cyane igenewe con abantu, el cual Dios está tratando ari bo bajo Imana iba irimo la ikorana nabo dispensación vigente. muri iyo dispensation nzima Así fue para la ibigezweho. dispensación de la ley al uko niko final. byagenze muri dispensation y'amategeko ku Así es, musozo para la wayo, dispensación de la uko ni gracia nako al final bigomba también, kugenda muri dispensation y'ubuntu igeze ku musozo wayo, en donde se entrelaza ubwo habaho uguhurirana una dispensación con kwa otra dispensation imwe ihura n'indi, igihe kigari kinini gihura n'ikindi, nuko hagahera a ko las bendiciones mesiánicas hakinjira iyo migisha ya Mesiya ikagaragazwa ijyanye cyangwa se igenewe abo bantu, está ari bo tratando. Imana iba irimo ikorana nabo. Ahora podemos ver rero dushobora kubona tugatahura los 100 años de Abraham. ko cyangwa se Cuando tukabona tenía iyo 100 myaka años ijana fue ya que se Aburahamu, cumplió la promesa mu gihe yari agize imyaka ijana de la venida del nibwo Hijo hasohoye prometido. isezerano ryo kuza k'umwana w'umuhungu Y wasezeranijwe, la venida del Hijo prometido kandi kuza representa k'umwana w'umuhungu la segunda wasezeranijwe gushushanya venida de Cristo también. ukuza kwa kabiri kwa Kristo Por nabwo. lo tanto, nuko rero encontramos turabona que la venida del ko Señor ukuza para el k'umwami tiempo final es mu gihe cy'iherezo en bibera año mu mwaka de jubileo wa yubile, y es kandi la edad de la icyo ni piedra angular. igisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka. Siempre el año de igihe jubileo cyose es la umwaka wa yubile piedra ni angular, igisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka, representado en el año 100 aricyo gishushanywa de la vida de Abraham. n'imyaka ijana y'ubuzima bwa Aburahamu. Isaac representa el Isaka prometido ashushanya uwo mwana w'isezerano wasezeranijwe n'Imana, ukuza k'umwami aje ku itorero rye ku munsi wa nyuma, de bendición ari byo bizaba para los creyentes umugisha en Cristo ku bizera Kristo bajo el nuevo pacto bari mu isezerano rishya, y también ndetse kandi traerá bendición para el azazanira imigisha ubwoko bw'Abaheburayo, pueblo también ari bo nabo la bamutegereje, venida del Señor. bakaba bategereje nabo ukuza k'umwami. Ahora ustedes pueden ver rero mwebwe mushobora kubona por qué mpamvu ki en tiempos pasados mu bihe byatambutse Abraham supo Aburahamu el tiempo, el atigeze año amenya que igihe iba ngo amenye n'umwaka wari ugiye kuza prometido, kubamo ukuza k'uwo mwana wasezeranijwe, cuando tenía 99 keretse años. gusa yabimenye gusa agejeje imyaka Dios le dijo, 99 "El próximo año nibwo Imana yamubwiye ngo mu mwaka ugiye kuza, nibwo umwana agiye kuza, Sara umugore wawe un hijo azagira umwana y le w'umuhungu, vas a llamar kandi Isaac, azitwa Isaka, que significa aribyo bisobanura risa. guseka. Y siempre que risa kandi igihe es cyose porque hay iyo hariho alegría, guseka ni ukubera ko haba hariho umunezero, porque son pocos los que se ríen cuando están tristes. kubera ko ni abantu bake cyane bashobora kumwenyura ngo baseke bababaye. Algunas personas igihe wenda bamwenyuye nuko wenda baba barakaye, abantu bamwe na bamwe bibabaho. nuko rero del hijo prometido, que es la ukuza venida k'umwana del Señor, w'isezerano ariko kuza k'umwami aje ku bizera Kristo,
nuko nyuma akagana no ku bwoko bw'abaheburayo, ibyo bizaba impamvu izatera umunezero no guseka n'ibyishimo biturutse mu ndiba y'umutima muri buri mwizera wese. Kandi mu kumwakira tuzahera ko tuvuge ngo se ko byose byoroheje biciye bugufi. Nimurebe uburyo byose birimo bigaragara, ariko ntabwo twari tubizi. Ariko twari tuzi mbere hose ahazagaragarira ukuza k'umwami ku itorero ndetse no ku bwoko bw'abaheburayo. Byakomeje kuba bizagaragarira mu gisekuru cy'ibihe bikomeza imfuruka, aricyo gisekuru cy'umwaka wa yubile. Icyampa ngo Imana itwemerere kubona mu buryo busesuye ubu bwiru bwose mu gihe buzaba burimo buhishurwa. Twebwe gusa icyo tuzaba tugomba gukora ni ukuvuga ngo amen. Nuko duhere ko dushimira Imana kubw'umugisha wo gusohozwa kw'amasezerano yayo. Nuko tuvuge tuti biroroheje biciye bugufi cyane mu buryo tutari kubasha kubisobanukirwa ibingibi mbere hose. Atari ko noneho ubu ngubu yego bwo ubu turi kubasha kubisobanukirwa. Mu myaka 25 Aburahamu yari ategereje ukuza k'umwana w'isezerano, n'itorero naryo rirabitegereje, ritegereje urubyaro rwa Aburahamu, barutegereje mu gihe cy'imyaka 2000 bategereje ukuza k'umwami. Ariko nimurebe mu gisekuru icyo Imana ifitiye ubwo bwiru bwo kuza k'umwami, kandi ibyo bigomba kubera mu gisekuru cy'ibihe bikomeza imfuruka. Iyo niyo mpamvu tubona ko igihe kimwe Reverend William Branham yavuze ati nimuhanga amaso igisekuru kije, nimuhanga amaso hejuru murebe igisekuru kije, igisekuru cy'ibihe bikomeza imfuruka, ibuye rikomeza imfuruka, kubera ko ni igisekuru cyo kuza kw'ibihe bikomeza imfuruka, ukuza k'umwami. Mu gihe Imana iduhishuriye ibyanditswe, nuko ikatwongerera gusobanukirwa kugira ngo dusobanukirwe, noneho tubona yuko ibyo byose byoroheje biciye bugufi. Naho twebwe rero, none se ni ikihe gihembwe, ni n'ikihe gisekuru twebwe turimo? Njyewe ndi mu gisekuru cy'ibihe bikomeza imfuruka. Nande wundi? Kugira ngo tubashe gusobanukirwa ibi bintu ni ngombwa kuba turi mu gisekuru cy'ibihe bikomeza imfuruka. Iyo niyo mpamvu bariya babaye mu bisekuru byatambutse ntibabashije kubisobanukirwa ngo basobanukirwe ubu bwiru bukomeye cyane bwo muri gahunda y'Imana. Kandi hakomeje kubaho guhamagarirwa kuzamuka mu gisekuru cy'ibihe bikomeza imfuruka, nguko byakomeje kugenda biba uva mu gisekuru ujya mu kindi. Igihe bazamukaga bajya mu gisekuru gishya, mesaje wabaga uturutse ku Mana afite ubutumwa bw'Imana ari muri icyo gisekuru gishya, yatangazaga ubwo butumwa, nuko bo bagahera ko bakazamuka bagana muri icyo gisekuru gishya. Izo ntore zanditswe mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama uhereye mbere y'uko isi ishyirwaho urufatiro. Uko rero niko baheraga ko bakarema bakaba baremye bagize igisekuru gishya kugeza bigeze mu gisekuru cy'ibihe bikomeza imfuruka, ariho harimo haba uguhamagarwa ngo nimuzamuke muze hano. Kandi aho niho Kristo atwerekera ibi bintu byose bigomba kubaho, ndetse na biriya byose byabaye mu gihe cyatambutse. Igihe cyose guhamagara kuza guturutse ku Mana kukumvikanira mu butumwa ubwo Imana iba yahaye mesaje intumwa ya buri gisekuru gishya. Nuko rero abantu bo bahera ko bagatahura bakamenya ubwo butumwa bujyanye
kandi buhamagarira kuzamuka muri icyo gisekuru gishya kiba cyakingutse, kubera ko Imana iri imbere muri uwo mesaje, muri iyo ntumwa, muri we aho niho haba hari umwuka w'Imana, nuko agahera ko agakingura uwo muryango w'igisekuru gishya. Nuko rero twebwe twisanze mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka, aricyo twamaze kuzamukamo biciye mu kumva uguhamagarwa kwaturutse ku Mana, kandi aho niho tuzaba turimo tubonera ukuza k'umwana wasezeranijwe, umwana w'isezerano, umwana w'umuhungu w'isezerano, ukuza k'umwana w'umuhungu wasezeranijwe, ariko kuza k'umwami muri iki gihe cy'iherezo. Twamaze kubona icyo igihembwe cya 50 aricyo gihembwe cy'umwaka wa yubile, ndetse igihembwe cya kabiri cy'umwaka wa 50, kubera ko igihembwe cya mbere cyarasohoye mu minsi ya Yeshuwa cyangwa se Yesu, uko bamwita hagati mu bakristo. Rero igihembwe cya kabiri kijyanye no kuza kwa kabiri k'umwami aje mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka, igihembwe cya 50, igihembwe cya kabiri cya 50, noneho rero gihera ko kigahinduka igihembwe cy'imyaka 100, igihembwe cya kabiri cy'umwaka wa yubile. Rero turabona yubile ikomeye cyane iyo Aburahamu yagize igihe havutse umwana w'umuhungu wasezeranijwe, ndetse twabasha kubona mu buryo bw'ishusho n'ingero, turebeye mu mwaka wa yubile w'ubuzima bwa Aburahamu, twahabona yubile ikomeye cyane iyo Aburahamu yagize ubwo yahabwaga akakira umwana w'umuhungu wasezeranijwe. Uko rero niko nanone izaba ari yubile ikomeye cyane ku bizera Kristo bari mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka, mu gihembwe kiberamo kandi gisohoreramo ukuza k'umwami. Umwana w'umuhungu wasezeranijwe ni ukuza k'umwami, kandi azavuka, azagaragara. Mwibuke ko hagati mu itorero ry'umwami Yesu Kristo niho agomba kuvukira, niho hanabera ukuvuka gushya kw'abana bagize itorero, bagize buri gisekuru. Nuko rero hagati mu bukristo, mu iyobokamana rya gikristo, mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka, niho hazabera ukuza k'umwami, nka kwa kundi bigomba kugenda, cyangwa se nk'uko bigomba kuzagenda ku bijyanye n'ubuzima bw'umwana w'umuhungu wasezeranijwe. Ariko kuza kwa Isaka ari we wasezeranijwe ku bizera Kristo bose, asezeranwa ku bakomoka muri Aburahamu biciye mu kwizera. Nyuma rero no ku bwoko bw'Abaheburayo nabo, kubera ko uwo nguwo ubwe uzaba ukuza k'umwami ku itorero, niko azaba anameze ku bwoko bw'Abaheburayo, kandi ibyo ni mu mwaka wa yubile, ari wo wagaragajwe, ugaragarira mu myaka 100 y'ubuzima bwa Aburahamu. Rero dushobora kubona izo shusho n'ingero z'ingenzi cyane, ari byo tutashoboraga gusobanukirwa mbere, ariko noneho ubu noneho turabasha kubisobanukirwa, kubera ko birimo bihishurwa muri iki gihe cy'herezo ibijyanye n'ubu bwiru bw'Imana. Naho gusobanukirwa kwacu nako
kurimo kurongererwa gusobanukirwa kugira ngo dusobanukirwe. Kristo arimo arihuza yiyunga n'intore ze muri iki gihe cy'iherezo. Turi bazima tuzakomeza kubaho kugira ngo duhindurwe ndetse tuzamurwe. Abazaba bari muri uwo mwaka wa yubile w'itorero ry'umwami Yesu Kristo, aricyo gisekuru cy'ibirekomeza imfuruka, aricyo cyagaragajwe kigaragarizwa mu myaka 100 y'ubuzima bwa Aburahamu, ariyo yahindutse umwaka wa 2 wa yubile w'ubuzima bwe. Ku bisekuru byatambutse bo ari bazima muri ibyo bisekuru, rero igihe cyabo bo cyararangiye. Ariko buri gisekuru cyose cyagize intore zacyo, arizo zabaga zigize itorero ry'umwami Yesu Kristo. Mu gisekuru bo babayemo ari bazima. Ese ibyo birasobanura iki? Nuko mu gihe cy'igisekuru runaka hatambukaga icyo gisekuru, noneho rero abazahindurwa nibo bazaba bari muri icyo gisekuru. Ntabwo ari ababayeho ariko babarizwa mu gisekuru cyamaze gutambuka. Abo mu gisekuru cyatambutse, abo bo bazazuka kugira ngo baze babe hamwe n'abazaba bari mu gisekuru kizima kiriho muri uwo mwanya, ari bo nabo bazahera ko bagahindurwa. Urumva ko kugira ngo umuntu ahindurwe muri iki gihe cy'iherezo, aricyo turimo turi bazima, mu gihe umwami azaza ari kumwe n'abariya bamaze kugenda, nuko akabazura bari mu mibiri hawe ubwiza, abagiye babarizwa muri buri gisekuru, ndetse na bamwe bamaze kugenda babarizwa mu gisekuru cy'ibirekomeza imfuruka. Abazahindurwa ni abo ngabo bazaba bari mu gisekuru cya nyacyo, aricyo gisekuru kizima, barimo bakira ubutumwa ndetse barimo banakora muri gahunda y'Imana. Kuko ubu ngubu kera ibindi bisekuru byo ibihe byabyo byamaze kurangira, byarapfuye. Urumva ko ibyo rero biratugaragariza ni hehe dukwiye kuba turi kugira ngo tuhahererwe ukwizera kuduhesha guhindurwa no kujyananwa na Kristo mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama. Icyampa ngo Imana ibahe umugisha kandi barinde kandi ibasigasire, ndetse ikomeze kubaherekeza muri buri mwanya wose, hamwe natwe Revera Juan Ramos no muri buri gihugu umukozi w'Imana uhabarizwa.